Sandra bamuteye byose byahita bihagara byo napanze byose. Ntu ashobora kumi kibanza kagepima neza. Nta wiri. Umuturage uza hano gusabiriza ibiceri by'ijana. Ahubwo ntaze mu nama we. Sewe kibazo arya. Nabe njye ngira ikibazo cyo kwibagirwa. Ari. Sebe. Umva gwinu rebe. Umva rugo rwuzuye abantu niba habaye. Nasuki uyu nundi hano. Eh. Aha harakene wa masuku kwiki. None ko hari ikintu nkiri ngiri. Sei mu kwambwiye ngo muhe nimero ntamuzi. Hari ubwa mbere duhuye. Ariko ahantu ashobora kuba harimo akantu. Ariko ntacyo. Reka nikomereza akazi kanjye. Nanjye narimvuye hano hirya gatoya ahantu umugabo ute kubona hari umukobwa twari duhuye arambwira ngo nimuhe nimero anciyemo ariko nimba ari uwahari haruguru kwa Karori mbonye nari muzi kera ataraba mukuru waba umuzi sawa nta kibazo murakoze Sawa murakoze imana ibahe mugisha. Eh. Nawe nibagiwe. Sister. Reka mwaka ga service koroheje noneho ka kinjana mu. Uriya mu sister naga ruka hano shaka kuzanekera ukambira makuru yiwe neza ukundi ibintu bimeze. Ariko. Aha. Nimba bitakugoye rwose mu kinyabufura mu muco wa Kinyarwanda mpa nimero zawe ubwo nazo za zambira uko bimeze. Nzagura kantu ntuzagira ikibazo. Ase ko mushaka cyane ra. Uriya mu sister gara mu rwose. Ariko nawe najya ndeba n'ukuntu nguhamagara nkagusuhuza rwose ko mu muco wa Kinyarwanda ibyo ngibyo ari ibintu biba bisanzwe oya mu muco nyarwanda dore ngizi nyine 7, 8, 9, 10 mbo uri umuntu mwiza nayo ubwo wanipanga bane yawe yazanga ngahita nkura oya nanda guhamagara tukavugana rwose ubundi ko niyo ntaje kuvugana nta kibazo sawa Fabulensi! Asebe musu wamba ibintu bimeze ko nta musi n'umwe nawo nta musi ngo ngo n'umusi. Oya boss mba namwishe. Hari ukuntu atsigira ituntu ngo nkore bahita nigira kwese tari. Uva mwabe fure muri ya ruvaru riya ndi uhagarire kana. Cyangura na karinda. Ese cyangwa se uwo nuko nta n'igicari nari mfite aba daragora. Ahubwo hari ukuntu nari ndi kuvuga hatekereza. Nta kuntu wangurira akantu tukicara tukajya inama. Yanzu wambwiraga ngo wabonye umukiriya bose yarandura ubundi umwe kimugabanya hamagambo ngo hemirangire ubundi se cyo ubundi umuze aho batugira ibintu birangire ngo inarago iki ushaka kuve bana amagambo yes ukuvuga nsha nangiye kuri hayanzu unarabaye mu boss nsigaye mfise amahera umeruka ndumukene mvuye kuri aeroport Bujumbura kweri Fabrice uvuye mu Bujumbura
Tamajenzi ya visa maheru visa mahera ngiye kuri bose twari tugiye arimo twari tugiye Tamajenzi rero ofaye hat oya ofaye hat oya ndabibona rabyoshye ibintu bya sipane ndabiretse amasaha ndabona narangiye nange no kuri bose ku kazi nagira gura kandi ngende sonye none kumengo uri kurandegeka oya nda kugufisa umwanya cyane ufisa umwanya nicyere basi ndabagure kamwe niyo tukabatumye hamucunyaro Nagushakaga ibyo nshaka ko tuvugana aho none aho tuvugana nta gihindutse tugomba kubona none aho tuvugana Stroke Igihe kwicarana n'ubwirikiri ngo wamagare Nawe urajeze bose Kwanza muvane ibyo buri byo nyinshi aho nsenjanisha kwa gatete muvane urakora bose Iye neme bose wari ko akona kagayi akira fa bifate zishobo jase reka matwitwe bitoro bifate udateka inzoga je naguze hasi ibiyerije ni boss wawe kumuba kubera guhemba jarampemba n'inzu ngiye kubamo yiwe we sinzomuhamahe byo nibi cyubumbari wavuye mu kazi sangara ngereranije wenda ngereranije gaki maze nk'iminota 20 ariko uri amugani baciye ngo akazi karushya isaba ushaka kukuza ukure neza waje mu kazi umbwira ngo ehe uko ushaka kunyirukana ndakuzi naje mu kazi ngakeneye mbabarira ehe wawe aha mu kazi kintu ngira ngo nkubaze hari umuntu wabaraje mu kazi akakwaka nimero yanjye reka ibyo ntabwo nabona birota niyo hari mu nzozi cyangwa mu gitondo cyangwa nta muntu wahaye nimero yanjye nta kabyo ntabikora Inanga nimero ya bose gusome na kuwa mbere kwa gatatu kwa kane kwa gatanu ungaburira umpe byo kurya Nani umuntu maze imisi mpamagara Babona ari mabuje ayikuye Yee ubwo babona mabuje yarabikoze cyangwa cyamufuka Rakaraka Yee Ati bose ya bintu bose na urabizi ko rwose ibyo bintu Mufupa ntaga z'ibintu byo ku kazi hara ku ruganda ariko umuntu wese wamamagaye azi ibintu by'uruganda reka gusoma inzoga kuravugana na boss nacecetse nkabavuga ikintu cyanzanye hano n'uno mukozi urabona ko naje ngiye kurirwa ndi uyu mukozi arafise n'indero ho ngambe sire nije ututse subiramo subiramo embe sire je ngiye kugwa mahera tete kwa wewe ko mama yakwaca maneno we Uyu ni umuhungu wambwira kugiye kujya mu Je ndu murundi man Je ntu hanzu yanjye namu Hanzu wo Hanzu yanjye namaze kuri rata nange nabitekereje Je nasi nyamashe uyu muntu Nabitekereje ndavuga tuyu muntu w'umurundi uje wambaye gutwa wagira ngo ni umusirikare Ndavuga nti Ibyo umurundi bireka nacyo bindeba Uri amuntu wamamagaye umuhira ngi modoka yawe ngo nyibonye mu igaraje ibintu by'urukandi arabizi cyane ninde cyakakumumenya cyakumenya ngo ninde winjiye mu buzima bwanjye icyo kibazo mese nyungu urabona abanyamwe twajya bahamagara kuri MTN bavuga ngo ndohereje amafaranga ngo nagize gute ngo indege ngo saa sita wabona n'uriya muntu ari byo ashaka kujya imodoka yawe nta muntu yizi nanjye ubwanjye nyibona rimwe mu kwezi ukuntu gahunda zimeze uriya musekirite w'iwanjye uri kumubona cyakumenyere nimba umushake muganire mwango ngo umugure umuhere amafaranga uri kumva wemera umusohokane uri kuntega amatwi nesikiya nasikiya pesa numara kumusohokana umugurira inzoga nshaka umukuremo amagambo yes umenyere ngo yaba hari umuntu yaba arahaye nimero yanjye cyane rwose uko muri babiri nimwe nakekaga nimba we mbuze ubusobanuro ugomba kubushaka kuri nde hari ibintu mazemo iminsi bimpangayikishije biriya ntibizongera ibanga ugomba kuribika sinkeneye umuntu uza kunzazabira mu kazi kanjye uhari narakwangaje njyewe ndakubwira ngo ndabimira nshyireho n'umuceri n'inyama n'amateke n'imyumbati byose ngombwa amagambo meze ngombwa byumvikane mbo reka tugende boss none none wowe inzu none ko najije kuri ha Genatanze sheke kuri beka niyo nishyuye n'umukozi wa sinzi n'ibyo bari akoze kare byo uvuga nje na mwashye yaraje kuri ya konti imwe yanditse mu marito zawe general visa mahe wishye ameza ngaha nishyuye ameza 3 ameza 3 ndumva mengo ni 2240
Yombi narayabonye baramuke. Vugana n'uyu je niwe namasheke we nasanze udahari sinzi. Ndavugana na mufupa. Akuranye korana haje kwanzo twashimye. We ntangorane kwese. Sa uri numvise ngo amubwirana mufupa ugende mu rugo n'ikibazo. Ariko umuntu umuntu ufite imbere. Umuntu umuntu ufite imico myiza. Je mvise amahera. Je ndavuga nk'umugore. Reka nawe urumuntu wose ubuje butoyi. Uzaperereza amakuru impamvu yanjye impamvu yagiye. Nzoraba mufupa. Acha ndangira numuntu ashobora kumi kibanza kagepima neza. Sawa. Ako muhanze mu byoroganize neza. Ari ukuntu tsigaye mbona mugenda mwica akazi. Eh. Ako kazi kamaze imisi gapfa mujye munyumva ariko. Kibazo cyanyu ndabwira nti munyumva. Eh. Gute se gute mbabwira ibiro ariko nimubyumve. Gute wajya ngo mufite mu bwonko atabara neza. Nimba nkubwiye gukora mu kazi, gute ushaka kumvuguruza. Eh. Sawa. None se ngo bimeze bite? Ni fresh bro. Ubu rero mfite ikibazo kinkomere. Sinari gitese kandi. Sandara nta uhaze. Warufamu yagiye? Ntago bizi. Ntago nza hano yagiye n'amakuru mfite. Aho yagiye? Nzi ko ugomba kubimenya. Urabizi ko yagiye muri stage. Yavuye muri stage nuko barongeye baramuhamagara ngo bamuboneye akazi. Ariko mukase ntabyo azi. Urumva? None ubwo tutabimubwiye. Asi nkeneye ko mukase amenya ko Sandara yabonye akazi. Simbishaka. Urumva? Eh. Ushaka kuvuga ngo yabonye akazi n'ejo bikongera bikanga ukabona Sandara aragarutse. Ubwo rero ngomba guceceka nawe ugaceceka. Nta kibazo mbe byo mushakana kiryo se waburi se wanze kubibwira mukase nyinanye. Reka buriya, reka buriya rukuntu. Ako sinzi nimba ujye ubona uriya uriya mugore wanjye. Namushatse kugira ngo amfashe kurera Sandara ariko ntago ari sawa cyane. Reka buriya, reka buriya rukuntu. Ako sinzi nimba ujye ubona uriya mugore wanjye. Namushatse kugira ngo amfashe kurera Sandara ariko ntago ari sawa cyane. Ako Sandara amaze no gukura. Arakuze. Ntago mukase yajya mwishye. Sinzi nimba ujye ubona uriya mugore wanjye. Nanasi bundi mu byo yagakunda. Oya, kumwirukana ntago byakunda kuko. Ntago uramukunda nyine. Oya. Ari ukuntu rero nese simba mpari impera kuwa mbere nagiye kuwa kabiri nagiye urumva mu rugo se ariko iyo uza kwakira neza kibazo se mutanye gusa icyo nashaka nari nkuhagarikiye nshaka yuko atamenye yuko Sandra yagize ate yabonye akazi ntarucandumire no mu ndongo pi nta kibazo ugeze gihara hepfo nta kibazo ndaje sawa rero reka ngende tangazo mwese muzinduke mu nama Basinze kwa mbaye hagiye kuba ikirori cy'ubunani itangazo kwasinze kwa mbaye hari inama y'igitaraganya baturaje mwese mubyumve haleluya uyu munsi ni inama igende isuku n'isukura bavuga ngo simati bugesera Narwaye mi opinion mambo numva mbivuze bigahita bicika. Aha. Itangazo. Simati Mugesera mwese inama kwasinze kwa mbaye.